Ishigaya na kizakacu igituma tuba dukomera igihe turi mu babaro igihe gituma tuba dukomera igihe twapfushije igihe gituma tuba dukomera igihe dufite umubabaro twatandukanye n'abandi nuko agakizakacu ishigaya bigahira iki gashingiye hejuru y'agakiza twaha natire y'imana yacu imana yacu iteye imana yacu iteye gute hari ibintu bigera kuri bitatu bikomeye cyane umwana w'umuntu atagira bakeye bituma twize imana yacu imana iteye gute ijambo rya mbere ngo n'imana itabasha guhinduka haleluya tizihindurwa n'ibihe tizihindurwa ngo bapfuse tizihindurwa ngo abafana babonetse tizihindurwa ngo abafana ntibabonetse tizihinduka yuko twashonje tizihinduka yuko dufite abacu tizihinduka yuko tutapfushije ihora iteka ryose n'imana idahinduka cyakabiri haleluya baneza siyo sana ngo n'imana idashobora kubeshya tizibe haleluya ariko uzaba dukunda no kubeshya mu kintu ikinyoma abantu bitwaje ariko imana yo tizibe yego yayo ni yego oya ni hoya akisema ndiyo nani aweza kupinga ta imana yacu tizibe tizibe haleluya mu kanwa ka nta kinyoma kirinjiramo nta kigeze kwinjiramo nta kizinjiramo nta kiza nta kizinjiramo ntizibe kubera iyo mpamvu agakiza kacu karakomeye haleluya baraza si byo zana icya gatatu ngo n'imana itazinesha ntabwo iraje mu rugamba ngo itayanyije twebwe muri isi abantu baragenda bakarwana akabitwara ariko nanone akagira igihe aneshwa haba mu nzira y'agakiza haba mu nzira y'ubwenge bwo kujya mu ijuru akagira ahantu asita ariko imana yacu ntizineshwa ihora iteka ryose mu rugamba itahukana n'ubusinzi agakiza kacu ubwa kabiri ikindi ishinga ry'agakiza kacu gashyigikiye ndagakwiye kutatuvuga tuganeza aho tuzoba biravuga ngo n'umurimo wa yesu kirisitu ku musaraba yakoze umurimo w'igorigo haleluya barasubiza haba yazandikiye abakorosani arambwira ngo namwe ngo yarabahungishije ibakura mu bwami bw'umwijima irangije ngo ibazane mu bwami bw'umwana wawe ukunda yesu kirisitu umwenda wari ukingije ahera ahera ngo utabukamo kabiri ngo uhereye hejuru ukageza hasi noneho wumvikana ibyiyumvamo noneho dufite ubushizi bw'abanda ngo bwo kwegera intebe y'ihembo ryo guhungabana ntacyo twarije haleluya igikorwa cy'igorigo igikorwa cyo ku musaraba yesu wataye ijuru akamanuka ingazi nyinshi akaza kudusumbura natwe iyo ni inkingi ya kabiri ishyigikiye ibyiringiro zacu ibyiringiro zacu bitadukomeye niyo twagera mu mubabaro nk'uyu nguyu tuza tuba dukomeye tukavuga ngo ayidanishe ayidanishe nicyo twakwiye ngo furaha ye tita batiya ikibazo by'imyitozo haleluya baneza siyo sana muri bibiri magana abiri mirongo itatu na karindwi z'abakobwa barimo ngo aho ngo hata ngo duniye kitegeka n'isi yonyeganyeza imana ye tita duma mwanditse nabi nawe ngo esi fatiro ntizisengwa izo wari wiringiye izo twari twiringiye bivuye ko icyo gihe ngo umukiranutsi yakora iki n'indi zo twari duhagaze nk'uyu muryango wari uhagaze mbonereye inkingi ikomeye inkingi ikomeye y'ubwoko ko mu bagabo ba mbere ugera hano kenya twaganiye gufata umwanya arambwira ngo ngwino tujye kuganiraje ahantu arambura wenyine turaganira twaganiye hafi amasaha ane ahambwira ibyigwacu ni ukuvuga ngo abene wacu n'abandi bose tubuze inkingi ikomeye ese icyo gihe ifatiro zisengwe ngo umukiranutsi yakora iki umwanditsi w'abayobora yarabisubiza aba ngo icyo gihe umukiranutsi atangishwa no kwizera haleluya kandi mbona asubiye umutima w'imana uzajya gute uzajya gikorwa kigorigo ni inkingi ishyigikiye ibyiringiro zacu ni inkingi ishyigikiye agakiza kacu inkingi ya gatatu haleluya biravuga ngo ni ijambo rya ijambo ry'imana haleluya ijambo ry'imana buri nzu ngo ngo nenura mu nzu nenura mu nzu ijambo ry'imana bibiriya biba bikunda cyane bibiriya zivuga neza n'irimwo ibyiringiro zacu
iyo tuyisomye tuzatimfuramo amagambo akomeye hari nanditse umuhanga wageranije ibintu icyenda bigera ngo nabi bibiri byayo ariko ndavuga ijambo kandi nk'amagambo kandi gusa yavuga ikigambo cya gatatu cya gatatu yavuga ijambo ry'imana ngo ni amavuta kandi amavuta agira ikintu tumaze akora aza iyo tuyisize umwera uzushye arabwo ijambo ry'imana kandi n'izo kurya bitunga umugenzi n'urugendo iyo ugeze mu ntambara iyo ugeze mu mibabaro nk'ibi iyo dushonje iyo tunaniwe nta wundi mugabo ugira amagambo y'ihumure muri kino gihe nta wundi mugabo wakubwira amagambo meza ashikamye guhumuriza nta wundi mugabo wakubwira amagambo atunganye uretse bibiliya yonyine haleluya bwana sibwo sana kubera inzu ndabona iyo ngombwa iyo nsanga ngo mbanaze niyo nsanga kwibuka kugira neza kw'imana mu isi y'amaboko iyo twabuze abantu iyo wabuze uwayo kubera bibiliya iyo atari bibiliya tuba twiyahuye twabuze byinshi twabuze ariko ndabona ngo mbanarahuhereye iyo twibuka kugira neza kw'imana mu isi y'amaboko niyo si tugiye kuvuga yabaho si ibintu kanya ngo atubare kuvuga tumubwije nari nzo gusoma agakiza kacu uku kwizera kwa shiruzi n'ingiro zacu bizabituma turi inyuma twose na kuku nguku ni impamvu dushyigikiwe n'amashyiga atatu ijambo rya mbere dushyigikiwe n'ukubera kw'imana kamere y'imana isa kandi dushyigikiwe n'umurimo w'ibirwa cyangwa se dushyigikiwe n'ijambo ry'imana ze n'umunsi hanyuma rero twasomye amagambo y'imana pawulo yandikiye abafilipi ifilipi gito y'insinga akunda cyane arambwira ngo utange haruguru yavuze amagambo menshi utagaragaza ariko ukuntu ngo iwe aruta abandi bose ngo niba hari umuntu ugira icyo yirata ngo njye muri zose ndabaruta hafite umuntu ugira icyo yirata ndabaruta ngo njyewe ngo nakebe ku munsi w'umunani arambwira ngo n'uwo muryango wa binyamini n'uwo bwoko bw'israel kubuyobya kubunyangamugayo kubwishaka gitora ngo nari inyangamugayo ariko arambwira ngo mbona asiziwe ageze kuri karindwi arambwira ngo icyakora inyama izari inyama zari ndamuyaje ngo nari hindi igihombo kuko ubutunzi butagira kugagero kuba kumenya kirisi arambwira ngo kubw'uwo ngo ishyire ngo natekeje urusisi ngo ndetse mbere akamasa ngo nirebe ibiri inyuma kugira ngo singire ibindi ko ndi kugira ngo ufate kirisi tu icyo yafu haleluya ngo ariko sinagera hanze mbere ko natanduranwa ngo nagere birasanga ubwo ndamara birasanga kugira ngo naje nzagere ku muvuko waje haleluya atukuze duhe imana isura haleluya haleluya ndamaranira ndagerageza ndarwana n'ubwo niba buri gusa n'ishyi bikomeye ko ndamaranira ngo nange nzagere ku muvuko waje haleluya uzukore abantu b'agasigo mwanditse umuhanda ariko amagambo agiye kugaragaza uzukore ariko wenda nta mwanya kuko amagambo meza aba ngo amera bazazuka ijambo rya mbere ngo bazazuka kubana n'imana iteka ryose haleluya banasizwe saa ngo bazazukira kubana n'imana iteka ryose cya kabiri abera ngo bazazukira kubaho mu bugingo bw'iteka ntibazongera gufunga utwunguko kuko urupfu rusobanura byinshi iyo wabuze mu bagenzi benshi wabuze urupfu mu mubiri ikaba imwe mirongo itanu ukaza kubugingo n'umwuka ariko mu buryo bwa bibiliya iyo izita neza izita gusa ngo ni ugusinzira ngo rero wa munsi yasinziriye ishaka ryakira ngo ni ukubunga ni ukwimurwa umuntu akaba mu gihugu kibakaje mu kindi haleluya wa munsi yayimuwe amaze gusikana yayimuye avuye mu isi aje muri paradizo ahategereje abera bose muri inzu mirongo itandatu na gatandatu mu ndirimbo z'abakozi yaraza ngo watatoka milima watatoka amabonde watatoka ikizoto urwanya si cyo saa nko ku kantu imbere ya kisi watahimba bafuraha haleluya ngo basanga mu mihinga yose mu moko yose mu ndimi zose kandi muri uwo munsi na mwene data azaba barimo azahishuka bahagarara imbere y'imana muri gusa muri amagambo ejo aratangaza arana ngobo iwo ngo bazazukire urubingo buhoraho haleluya kandi ngo bazukire guhimbaza imana iteka ryose nawe atarakira ngo batakoze neza ngo bazazukire gukorwa n'isi no gusuzugurwa iteka haleluya muhumure dushoje dushya muhumure dushoje dushya nubwo abatari umunsi uko bwe n'uko bwije ariko dufite umurwa dufite aho twateguye hari umuntu uri gutegura hari umuntu utegurwa muri iyi nzara ndumva data uzazamukorera cyongora kwiza umuntu n'ukuntu yandika n'imirimo yambaye n'inyange azahamagara n'inyinshi ubwo azahamagara amazina y'abera wese mu gihe cy'ubwiza ngo zikoze ubwiza na ryacu mukuru wa munsi azazuka bapfiriye
sungguh bahasa orang ini suruh nama bahasa abad yang menangis sahabat dia mana dia bahasa abad bahasa abad bahasa abad mana si fiwa sah wamusi mana si fiwa wamusi ni vishi makubakwa ima abakwa na gurukundo bahasa orang ini masih tek abakwa na barushe. Abakoze muri babaruro ndambiye abandi ngubuzima bupfuze ndaguze cyane. Iyo mbonye mutafuye za nibuka ndatekeza abana biwe aho bagiye kumufuze. Buko buzima bupfuze ndabubaye mu. Muzagahinda ka. Nziba boroya. Ariko Imana ishimwe. Watwamenye Yesu. Amen. Kugira ngo Imana ngo niwe se wifuze. Kandi ngo akaba n'umurengezi wafata. Amen. Imana ishimwe. Toto we bizagira ku miryango watubwira gukeje uramyiza. Simbi buze bazakubana nawe bazakubana ndabifuze ariko ari imana mugabo tutasusaga abantu neza naza naramu nabonye imana nabonye imana imiryango itakihari nabonye imana ba data wacu nabamwiyomba batakihari nabonye imana ni imana itazitererana ni imana itose halo bona sifiwe ahimbaza Yesu amen tunga iza mikrofoni. Yang disebut sosok, murid dalam sosok yang misu, anti kibas,
Naje zo shayo andikiba. Arawo se nawe ni yuwa uzatahayuka. Halo! Misuru! Ali ter misuru! Me itara yimaniwa. Itaza yinyeganye. Tiza yishaganye. Ihori kunyebus. Aho ni gutozo zoku. Tozo zoku ufitinte yima. Eh? Atokus. Amen. Ayi midiwa bwana. Amen. Ayi midiwa bwana mire. Haleluya. Amen. Uri nzara tuntu za hantu za kusa gerai. Muni fazen tukari. Mutu zo na tuzo riba helu. Haleluya. Amen. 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 Gasta tu. Isa sana mwana misuri. Ana misuri. Mwana hantu habis tuwa hiyo tsimana. Isa kande wasa. Haleluya. Amen. Bawa ina kuza mikati mote. Ana mimana yasu. Mwitu ya muso wakatege. Mwitu ya muso wakatege. Aliko musu tuzo yegera. Tuwe hafi ite mikuwa yukima. Kuna tu imba fite. Haleluya. Amen. Wana sifuwe sana. Tu imba nisuwe. Tu imba nisuwe. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Alamangu ni paradiso. Mwenye mibili mafuja mize. Nukutulopi mibili mafuja mize. Uwene umri paradiso. Uwene umri ngele data uwe. Haruke umri paradiso ya mize. Alamangu kutakitani. Musi mbale imaranifu. Paula mse mwokari. Mbaba fendo sama takusuka. Na wakwa ndo suku hindu kwe. Tuseku msaka. Ni ahorita mwini misu. Ni mwini paradiso. Ya mafie mize. Ni mwuhu kilo wala mwuhu. Wala mwuhu kute hadi. Nya mtunzi mwana kili mtuza chaba ham. Wala mwira mgo. Nyo heleza nye mtunzi. Aliko raza na mwena mwuhu. Aliko mgo nye mtuza mwuhu. Tumwa heleza kwa mtumisho wakaho. Tumwa mwore na mwini mshane. Aliko mahimba yeluwe. Mahimba ya mpimpe uka. Mahimba ya mpimpe uka. Mahimba ya mpimpe uka. Mahimba yinshi nishano mitoriro. Ala wararenga nishano mashumba. Ainishano mitora mahimba. Mahimba. Mahimba ya mpimpe uka. Mahimba. Mweka mahimba tuzoja mtu. Hamu kisu mwenye mahimba tuzoja mtu. Hamu fasika mwenye mahimba tuzoja mtu. Hamu yuga mwenye mahimba tuzoja mtu. Tawe! Ishuru njima na nisosha mwadera! Bafu nye mise! Halu! Ise amezi, teka nina mishuru! Imanze, teka nina mishuru! Niza wa kistu bafu ye! Basta diyama hii! Niza wa kistu bafu ye mise! Halu! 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 Tuzo wa hati mishuwa ino chiki! Chima! Nuhutu wa mehe! Nani wale chepu na fani katate kura kizao! Kama mwakonga! Ngoniko ni songi huku kitekuriwe amera bazaga kandi kimba afite cha mujya message ni songi huku ni wa mu kutekuriwe abafuye bize haleluya tike za mu mwamera ari ni bwa bana na masas haleluya we mana we Baba wa mbinguni, Baba mimi. Ni wabumba wa teguwe. Ni sodi kusa teguwe. Kita teguri kwa watu wose. Cha teguri kwa mize. Haleluya. Ni mtise. Tuzo ukanda mira mo. Ni utarakisi kwe. Iso kivano tuzo misikamo. Haleluya tuze. Nusaki ya franga. Nusaka wige. Numuwa. Ni yu kutate kuizwe. Abisi. Vuzi kine no vugala Kristo. Jabo jima na yu agazi. Ah!
Amen.